Jyewe uko mbibona ijambo ry'Imana ravuga ngo nakuremye mu buryo bw'ibitangaza kuko twese turi biremwa by'Imana ndikiremwa cy'Imana urikiremwa cy'Imana deja kukurema n'ukuri umurimo w'Imana kuri nge rero umuntu wese ahava akagera mubona ko ari umukozi w'Imana ko ari umuntu w'Imana kuko kubona umuntu ntabwo nita ntabwo ubuhano ndi kuvuga idini sindi kuvuga imyemerere y'abantu ariko wowe gusura umukoro w'Imana Niyo Bosco nawe ni umuntu ukomeye numuhanzi ukomeye numuhanga mu byakora mu muziki Niyo Bosco twahujwe na Irene muri ndahabi akabare manager uyu munsi yarampamagaye ari umunyamakuru atara manager we arambira ati hari umwana umuhungu ushaka ko mubonana umuntu ushaka ko mubonana akubone kandi afite umuga bwo kutabona mbona izindi mbaraga narahageze ntago bambwiye ngo nahageze barambwiye ngo ninde ngo ni Aline so kuva munsi habaye ikintu navuga yuko cyabaye nka divine connection nizere ko mumeze neza mutameze neza mukomeze kwihangana uyu munsi rero twaje twinjiye mu zindi mbaraga ubu ngubu noneho turi kumwe n'umuhanzi Aline Gahongayire abenshi muramuzi cyane navuga ko ari benshi cyangwa abantu bose baramuzi cyane eh wenda hari utanzi birashoboka ari birahari eh birashoboka wenda reka twibande cyane muri gospel aya muri gospel ni gice nkunda kubarizwamo cyane kame benshi turaziranye ari amakuru amakuru ni meza jo meze neza chameze neza neza cyane turi mu zindi mbaraga turi mu zindi mbaraga nuko biri kuvugwa muri no mezi yego nakuvuze ariko noneho reka tukwakire ngo ntibwire abantu mu zindi mbaraga se dutangiye tuvuga noneho ni ibiki byo ya abantu bose badukurikiye Imana ishimwe cyangwa se navuga ngo Yesu ashimwe Yesu n'umwami w'ubuzima bwanjye Yesu ni inshuti yanjye ni umpa imbaraga za buri munsi za buri saha nk'uko mubizi rero Joshua bivuze ni twa Aline Gahongayire ariko niyo mazina yanjye nta aka ndashyiraho ariko abantu benshi bakunda kunyita Arga Love ni Aline Gahongayire nyine bifatanye so ndashima Imana rero mu zindi mbaraga n'indirimbo nshyashya twakoze n'umukozi w'Imana Niyo Bosco n'indirimbo twateguye igihe cy'umwaka hanyuma rero tubasha kwigeza ku banyarwanda mu nyuma y'umwaka nyine nk'uko twabyemeye tuyita izindi mbaraga kubera icyo umwise umukozi w'Imana Niyo Bosco burya reka hano ku isi se patro wacu ni Imana kwese uko turi yaba we Joshua ya nabandi bose burya patro wacu ni Imana yadushyize ku isi kubera umugambi yadushyize ku isi kubera umurimo runaka so buri muntu wese rero ni umukozi w'Imana d'une façon d'une autre iyo utekereje wenda ukavuga ngo umuntu wese ni umukozi w'Imana ariko hari abantu batabyemera society tubayemo ziratandukanye kubera iki ubishimangira ukavuga ngo buri muntu wese ni umukozi w'Imana jyewe uko mbibona ijambo ry'Imana ravuga ngo nakuremye mu buryo bw'ibitangaza kuko twese turi biremwa by'Imana ndikiremwa cy'Imana urikiremwa cy'Imana deja kukurema
nukuru umurimo w'Imana. Kuri njye rero umuntu wese ahava akagera mubona ko ari umukozi w'Imana, ko ari umuntu w'Imana, kuko kubona umuntu ntabwo nita ku ntago ubuhano ndi kuvuga idini, sindi kuvuga imyemerere y'abantu, ariko wowe gusura umukoro w'Imana. Umukoro w'Imana niko kazi k'Imana, kukurema nizo mbaraga zikomeye. Kuri njyewe rero mbona yuko buri muntu wese ari umukozi w'Imana. Yes, Aline Gahongayire turi kumwe, muranamuzi cyane, muranamumenyereye cyane, wambaye neza ariko reka mbanze mbikubwire. Murakoze cyane. Imisatsi, wenda karagaciyemo ku misatsi, ku maso, ku myenda, ndabona ari ibintu bibajyanishije. Wabitekereje gute? John, ubuzima bwa buri munsi, ubuzima bwanjye bwa buri munsi, nkunda abantu nkanikunda. Niho igihe, niho umwanya, nk'umugore rero iyo uzi ko ugiye kujya noneho imbere ya kamera ntabwo uza gutya gusa, ugira igihe cyo kwitunganya, ukitegura, nyine ugahesha abantu umugisha mu bundi buryo. Reka tunamanuke noneho tujye no ku ntoki. Yego. Ubona wambaye impeta ari. Nonese wowe nta zirahari mu mujyi nawe wayiguruka yambara jo? Zirahari mu mujyi nawe wagenda ukayiguruka yambara. Duherutse no kubona amakuru, reka mpite ngikomozaho ko wambitswe impeta. Nibyo, ayo makuru ni yose. Ntacyo mbitangazaho. Ntacyo wabitangazaho. Ababivuze noneho umuntu yababwira ngo iki? Ntacyo mbitangazaho. Ni uburenganzira bwanjye, ntacyo mbitangazaho. Yani private life. Reka noneho twikomereze, Aline yanze kugira ikintu abivugaho. Kigarukire noneho nubwo tutarajya ku ndirimbo nyirizina izindi mbaraga. Niyo Bosco wamuhuje gute kugira ngo Aline Gahongayire ni umwe mu bahanzi bafite izina rikomeye Niyo Bosco kugira ngo mukorane indirimbo? Niyo Bosco nawe ni umuntu ukomeye, ni umuhanzi ukomeye, ni umuhanga mu byo akora mu muziki. Niyo Bosco twahujwe na Irene muri ndahabi akaba ari manager uyu munsi. Yarampamagaye, yari umunyamakuru atari manager we, arambwira ati hari umwana w'umuhungu ushaka ko mubonana. Ndambwira se umwana w'umuhungu arashaka iki? Atarifuza ko mubonana, afite ubumuga bwo kutabona. Ibyo mbiha agaciro cyane. Umuntu ushaka ko mubonana akubone kandi afite ubumuga bwo kutabona, mbona izindi mbaraga. Narahageze ntago bamubwiye ngo nahageze, barambwira ngo ninde, ngo ni Aline. So kuva uwo munsi habaye ikintu navuga yuko cyabaye nka divine connection. Kuva uwo munsi niyo namubonye mu bundi buhanga budasanzwe. Ntago twese dukora collabo, kuko ubwe yari yihagije ko abanyarwanda cyangwa se abantu bose babona impano ye. Yari umuntu uhambaye, yaremewe gukora umuziki, afite umutima, afite ubuhamya, akora indirimbo, yandika indirimbo zitandukanye. Hanyuma rero mu rugendo rwacu twakomeze kuba inshuti, ntabwo twigize. Kuva uwo munsi twamenyanye, twabaye inshuti na Niyo, tukaganira, akangira inama, akanya appreciatinga, akama courage, nanjye yasohora indirimbo nkumva yuko nabigira mu ruhare. Hanyuma rero tuza kwicara, mwanya uraboneka, twicara tugenda turavuga reka ya ndirimbo twemeye tuyikore kandi tusohoze icyo twemeye. Rero ntabwo byavuze ntabwo ari ugufasha Niyo, oya, ahubwo Niyo yari ku rwego, ahubwo ni uri kumfasha n'izindi mbaraga. Ntabwo twavuga ngo ni ugufasha undi kuzamura indi, oya, talent ya Niyo iragaragara buri muntu wese, ahubwo gushyira hamwe kwacu bishobora kubyabyaye izindi mbaraga, byabyaye ikindi kintu cyiza, byabyaye guteramo abandi ishyaka ryo kugira ngo bakorane collaboration igihe kikora. So rero niko kubonana twicara dukora ya ndirimbo twemereye Abanyarwanda, ariyo twazanye ku Nyarwanda kugira ngo buri muntu wese muheshe umugisha. Wenda turaza kwigaruka, ariko reka tugaruke kuri Aline Gahongayire gospel music, uburyo zifasha abantu, ari nabwo buryo wahuyemo na Niyo Bosco, ari nabwo buryo ndi bubihuze n'ibikorwa bitandukanye ugenda ukora. Byose ibyo bikorwa byose guhura na Niyo Bosco ari umuhanzi ukizamuka mugakora indirimbo ndetse ikanafasha abantu, kuko narindi kureba kuri YouTube channel imaze kurebwa n'abantu barenga 140,000 ni indirimbo ikomeye kandi yageze no kure. Ubihuza ute ibyo bikorwa byose no gufashanya n'umuziki wawe muri rusange? Umuziki wa gospel it's a good news. Buri muntu wese ahari isi iradutangariza amakuru mabi, ariko iyo ugize Imana ukabona amakuru meza atangazwa n'ijuru, cyangwa se iby'Imana ishobora kugucishamo hakagira umuntu ukubwira ati yewe
mutima wanjye uraruhutse mutima wanjye ntegekewe kubaho no mu gicucu cy'urupfu no ku gitanda cy'amahwa ndaryama nkizigura ukibutse umuntu yuko biriho uko biri kose agihumeka ntekereza ko it's a good news mbifatanya nte rero no kugira ngo nkore ibindi bikorwa umuziki nkora unyemera gukora ibikorwa byiza icyo utanyemerera no gukora ibikorwa bibi ariko ibyo ndirimba ibyo nkora biragendana birashoboka ko umuntu acika intege ndi umuntu ncika intege nkora mistake ariko sinirinda gutinda muri mistake cyangwa mu gucika intege kuko mba nziko ibyo naririmbye bizagira impact mbere yuko bigira impact kuri Joshua bigira impact kuri njyewe ni ukuvuga ngo mpanurira ubuzima bwanjye imbaraga ariko mpanurira n'ubuzima bw'abandi so bikurikije nibyo nkora ndi mpagarariye umuryango witwa ndi neza organization ndi neza organization rero bikorwa byacu n'urukundo harimo gufasha kumva kuvura nshatse kuvuga n'ibikomere byo ku mutima kubera harimo ikiganiro kitwa mvura nkuvure hakaba harimo guha agaciro buri muntu wese umuntu kiremwa umuntu wese indangagaciro y'umuntu umuntu ufite ubumuga runaka umuntu umeze gutya umuntu bititaye ku idini ahubwo twitaye ku rukundo so rero ibyo byose mbigendera muri mwa muyoboro umwe w'Imana yampamagariye yes birangaruka no ku kibazo ndi bukubaze ukurikije inkoranyambaga inkoranyambaga tuzikurikira cyane ibyo byose bigeze kubona ifoto icicikana y'umwana bataye ngira ngo banageze n'icyo bivugaho bataye bataye mu muhanda nka kubona wagize reaction cyane kuri icyo kintu kuvuga umuntu umenye meruze ni gufasha nkabasha kumufasha biragaragara ko byagukoze ku mutima cyane ese uwo mwana mwarabonanye ya narabibonye kuko nkoresha social media cyane nkoresha social media cyane kuko kuri social media ukuraho amakuru ukayungurura ugakuramo ayo ugomba kufata ugakomeza so narabibonye ndabandikira I think yari ku kitangazamakuru nibuka neza ndabandikira ndabasaba ko uwo mwana nagira uruhare rwo kumufasha baje kumpa nimero ndayihamagara ariko nahamagaye nyine nawe ntabwo yari azi byari byo tu ntabwo sinzi ntabwo ari amakuru twakomeje kuyakurikirana dusanga uwo baduhaye wo kubaza cyangwa kuba twafasha nawe ntabwo yari updated so ntabwo byarangiriye hariya ntabwo nigize mbona chance cyangwa se opportunity yo kuba namufasha reka tugaruke ku ndirimbo ndanyuzwe imaze kurebwa n'abantu barenga yaratumbagiye cyane wowe bibona gute kuba umuziki cyangwa se muri gospel ufite indirimbo y'amashusho yarebwe n'abantu bangana kuriya barenga miliyoni ebyiri eshatu kuriya ne n'ubu n'ubw'imana ariko ntago byakagombye kuba igitangaza ahubwo byakagombye kuba ikintu kigomba kubaho kubera yuko abahanzi b'abanyarwanda barashoboye aba gospel musician barashoboye ahubwo nkavuga ngo kubera iki twese bitakagombye kuba donc ntibikaba igitangaza kubera ko umuhanzi wo mu gihugu runaka nashaka kuvuga sore indirimbo 2 days 1 million kandi abanyarwanda baba mu mahanga baradukunda baradushyigikira ahubwo tujye tugerageza tugire urukundo subscribe on YouTube channel z'abahanzi indirimbo uyisharinge izo views tuzibone turyoherwe biraryoha so nifuza yuko rero byaba no kubandi n'izindi zigakomeza hanyuma rero kuri ndanyuzweho ifite isezerano ry'Imana na n'uyu munsi n'indirimbo ntamenyera n'indirimbo ihora imbera nshya n'indirimbo ishobora kuririmbwa n'umwana muto utazi kuvuga ukabona utazi ururimi araririmbye na mbonye ubuhamya bwinshi abana b'abashinwa abazungu abantu batandukanye abana bato cyane cyane special kids baririmba nabonyemo message kuvuga ngo mana mpa guca bugufi kuri ya mwana ibyo ari byo byose azakora mezanyurwe kuko yari indirimbo y'ubuhanuzi hano uru buzima bwanjye hano uru buzima bw'undi rero ndanyuzwe n'indirimbo ntajya amenyera buri munsi ihora imbere nshya ejo bundi ku wa mbere hari ku munsi w'abagore by'umwihariko turi kumwe nawe Aline Gahongayire turacyari muri icyo cyumweru n'ubundi ndagaruka no kuri iyo ndirimbo n'ubundi kuba uri umwe mu badamu ndetse waranageze no kuri iyo ntego iyo ndirimbo ndanyuzwe ikabasha kugeraho wenda uragira utubwire ku munsi w'abagore nyirizina
none utubwire unabihuze no kuba iriya ndirimbo noneho yaratumbagiye cyane by'umwihariko mbikubaje kuri uyu munsi wawe especially umunsi w'abagore ni buri munsi akwibaza isi itagira umugore so buri munsi rano umunsi w'abagore ariko especially no munsi isi yashyizeho kugira ngo ugaragaze imbaraga z'umugore cyangwa se ushimire wa appreciating imbaraga z'umugore gukomera ku mugore so kuri ngewe rero mpita numva yuko wow n'isi rabizi ko mwisi ari umugore so nange rero ngomba guharanira kuba umugore umugore w'icyitegerezo ku bandi bagore umugore ufubikundi mugore umugore umugore ufite umugore yaremewe kubyara umugore yaremewe gutunganya umugore so nkaharanira kuba umugore mwiza ngaharanira kwica ibishaka kunyica ngaharanira kuba niba ndi umukobwa nagagombye guharanira kuvuga ngo ndi umukobwa ndi umwari ariko ninjye nyina w'umuntu kuko bitegurwa uyu munsi niba uri umukobwa avuga uti aka nitware neza nk'umwari kuko je ninjye nyina w'umuntu niba uri nyina w'umuntu rero ukagira indangashiro z'umubyeyi umubyeyi hari ibyo adakora umubyeyi hari ibyo ari ibyo akumira so uko ndushaho rero guha kuvuga ngo n'isi yarabimenye ko mfite imbaraga n'Imana yampaye imbaraga zo gutunga umuntu muri njyewe akuza amezi 9 jo we n'amasegonda 9 ntiwabishobora so icyo byose rero bimpa guha umugore agaciro niyo mpamvu naheraho ntanga message y'umugore ahari hose nkamubwira ngo congratulations kuba uri umugore byonyine kongs kuko ni ibintu bidasanzwe ukomeza ugwiza imbaraga n'ushaka gucika intege uvuga uti ndi umugore kandi umugore w'agaciro so ndanyuzwe nyine kandi nzahora nyuzwe kugeza ku munota wanjye wa nyuma nzarinda nyurwa kuko ntacyo nshinje imana uriya munsi wizije gute wizije he kandi ko ndumva nanaguhamagaye waramamagaye nari na kabisa byari byiza pe byari byiza narasohotse nagize igihe cyo kuganira n'abandi bagore b'inshuti zanjye ngira igihe cyo tuganira ibintu biri positive tuganira ibintu byiza turasohoka turi yo fra duhabwa n'amakado byari byiza wari umunsi nyine mwiza ya mubireta bingena ku kibazo kuri Aline Gahongayire ubundi mu buzima busanzwe abayeho gaya gute ese n'icyo akunda ubundi mu buzima busanzwe Aline Gahongayire habaye ubuzima bushima Imana ubuzima bwanjye ni ubuzima bushima Imana umunsi ku munsi nkunda abana ahanyuma rero nkakunda kunezerwa nkunda kwishima nanga ikintu kinkura muri mudi yo kwishima mparanira gushaka ibyiza ibibi biruzuye ariko mparanira gushaka kenge cyangwa se akaryango karimo ibyiza kandi nkaba ndi umuntu wihana vuba kubera yuko no one is perfect nkumva yuko ubuzima bwanjye ahubwo niryo sengesho ryanjye rya buri munsi ujye umpa guca bugufi kuko iyo nciye bugufi ngerageza kubona indi cover ngerageza kubona ubundi bwiza bw'Imana ubuzima bwanjye rero burangwa kenshi n'umunezero n'ibitwenge byinshi yego ups and down ntizibura hari igihe umuntu abyuka kabisa ari week ariko ntago njya mbiha agaciro cyane ntago njya mbiha umwanya muremure byo gukomeza kunsha intege so ubuzima bwanjye rero sinzi tu ni ibitwenge gusa ikiza nuko wibera mu buzima bwo gushima Imana ndetse no guhimbaza Imana Aline Gahongayire wenda tukugarutseho ku ndirimbo zawe zikunda guhembura abantu siba kukubwira barabikubwira cyane iyo ugiye kwandika indirimbo ese bigenda gute hari uwibaza ngo igihe indirimbo uraza ugahita ujya muri studio ukayihimba habasha guca umwanya ukayandika bigenda gute mu rugendo rwo kugira ngo indirimbo uyisohore abantu batangire bayimenye isi ni ishuri njye nkunda kwiga according y'ukuntu mbayeho y'ibyo nshamo y'uburyo mbona ukuboko kw'Imana Imana mbona Imana ndirimba ntabwo ari Imana nasomye mu bitabo ni face to face so uko ndushaho kwegera Imana uko ndushaho gutabarwa n'Imana bimpa revelation ubuzima bwawe bushaho kumpa revelation y'ibuma icyo mporana cyangwa se icyo nkunda kwibandaho cyane ni ukudatakaza umwuka wera mu buzima bwanjye kuko nimutakaza nzatakaza intego y'ubuzima nzatakaza inzira ingeza ku musaraba so igihe cyose rero Imana impembuye numva ntabigumana numva mbwira Imana simbizi
koresha ijwi ryanjye mpa amagambo ashobora ni igishobora gutuma wabinzira yo kugira ngo ugire umuntu ugeraho igihe cyangi isengesho ryanjye ry'indirimbo zanjye za buri munsi ravuga ngo God have your way in this song mana binzira inzira rero ntubuzingo igiye guhaha ntubuzingo igiye kuvura ntubuzingo igiye gukora iki ariko nyirukuntuma njyewe ndi nk'inzira y'Imana ariko ibanze ikavurwa ibanze igatunganywa hanyuma Imana ikabona inzira yo kugira ibyikora rero nkora mbishimira Imana kuko igihe cyose Imana impa package cyangwa se impa inspiration ifite umugambi ukishaka kunkorera ndetse no gukora abo yari Aline Gahongayire urumwe mu bantu bakoresha social media cyane ndetse Aline Gahongayire turi kuvuga afite ibihumbi birenga 250 na bimukurikira kuri Instagram akoresha yitwa Algraf sibyo okay 300 na bivuze bike ubwo wenda nabwo nayo bwo gutekenya iyo ushize ifoto kuri Instagram hakaza ariko umuntu oya nta kibazo hakaza ibitekerezo biri negative kandi ntabwo bijya bibura ubyakira gute ese abo bantu ugitekereza kuba hari ikintu wabavugaho nta buriya reka nkubwire negativity turuka n'ukuntu umuntu yabyutse ngiye ubuzima bwanjye buri positive nakubwiye ngo igihe cyose mbashaka karyango kari positive negative rero si njye nyibonera umwanya umuntu yatukana umuntu yavuga ibitari byo ngiye wisiko mbibona niyo umuntu yashaka kuvuga ati ibi bimeze gutya benda bimeze nabi ngiye mita mbona yuko arimo gukira kuko umuturyana umuti uvura kenshi urasharira kandi urababaza so rero negativity ntago nyige nyitaho umwanya ko nta mwanya nabibonera I like and I choose to be positive always nibyo amaso yanjye abona agerageza gushakamo positivity ku munsi w'ejo washize ifoto y'umwe mu basore bari kuvuga cyane witwa Dani yari n'umuririmbyi gitabye Imana uriya musore wari umuzi wayiherekesheje n'amagambo akomeye cyane ndetse unihanganisha Kingdom Uganda n'umwe mu artiste nawe wanaririmba kuko nabonaga rimwe amavideo ye uriya musore inkuru ye warayikurikiranye Dani ndamuzi muri Kingdom Ministries kuko n'abantu dufite dukoranye umurimo utandukanye nagiye mu bitaramo byabo baransuye mu rugi wacu n'abantu twabanye n'abantu twagiye tubana Dani rero ndamuzi kumumenya ntago twari inshuti cyane ariko nari muzi mu bitaramo bitandukanye rero nk'umubiri wa Kristo nk'umwe mu muramyi watuvuyemo ntago ari ibintu byashimishije kubona urupfu rwa Dani mu jeune nkuriya wari ufite better future nta kindi nakora usibye kwandika ku rubuga rwanjye mbasha guhumuriza Kingdom Ministries umuryango mudama size abamukomokaho bose gusa ntago amakuru ye y'urupfu rwe nyazi neza ariko gusa nzi neza yuko Imana idahemuka Imana yakoreye ikomeze mutuza heza kandi aruhukire mu mahoro nakundi Imana idashira noneho reka twinjire mu ndirimbo yawe indirimbo izindi mbaraga indirimbo ibundi izindi mbaraga uri kuyibona gute hano izindi mbaraga umuntu wese uyireba ndamusabira guhabwa izindi mbaraga mu murimo izindi mbaraga muri business izindi mbaraga mu kazi umuntu akora turazikeneye burya imbaraga tuvuga nizo tubona gutya ariko hari izindi tutabonesha amaso yacu kandi n'izima rero bya bibabaje nshaje ntarakoresha izo mbaraga kandi ziri muri ngewe imbaraga rero zikubere izindi mbaraga nyine haraho twavuze ngo nategekewe kubaho no mu gicucu cy'urupfu no kugitanda cy'amahwa igitanda cy'amahwa n'ubuzima ubaye mu mwe bukujomba ariko wategekewe kubaho baho byabibabaje rero kubaho utariho baho uvuga uti hari izindi mbaraga izo mbaraga rero zizanwa n'iki no kwizera ibyo utabona kwizera ibitangaza kwizera Imana ishobora byose iyo ndirimbo rero nayizaniye abanyarwanda hamwe na Niyo Bosco harimo ubuhamya bibifatika bw'iby'Imana ikora iyi ndirimbo yagizwe mu ruhare n'abantu benshi bagiye batandukanye yagizwe mu ruhare na Niyo Bosco yakozwe na Santana producer Santana mushimira cyane kubwo umwanya we kubwa discipline Santana thank you so much numwe mu ba producteur ufite discipline cyane yakozwe video na Bob Chris Rahem kuri set twari turiho n'abantu benshi batandukanye usikubona kuri set yawe
uriho umwartiste mugenzi wawe yitwa Sain ari uri gukora setup y'ukuntu ishyamba ahantu utatekereza ko haba ishyamba ukabona havuye ishyamba ukajya kubona ukabona Women TV umukobwa cyane ufotora mimi ari gufotora ku buryo akapcheringa buri kintu cyose ukabona trendy shadow yitwa Kenneth thank you so much for the makeup ari kuri scene arimo gukora makeup inkanda bakakubwira turakwambika inkanda fashion Patrick akaza akakwambika Ben fashion akakubwira ati inkweto ndagira gutya so byari ibintu harimo abantu bambitse niyo baramwambitse wabonaga kuri set hari urukundo rwinshi hari abanyamakuru batandukanye Irene muri ndahabe thank you so much ariko byose nkaba mfite cover cyangwa se mfite abantu babingira bamfasha without having kina music muri music I'm nothing just kina music nubwo atariho nayikore ariko Clement n'umujyanama wanjye ukomeye ama permission akambwira ati this song yeah just go ahead so hanyuma rero nka mfite abatera nkunga aribo Mori Entertainment ba kugira ngo ubone biriya byose bisa neza hanyuma hari ahantu twakoresha Joe ni heza yitwa Romantic Garden New Romantic Garden my friend nawe uhageze nta kuntu twakuzura imbaraga z'umwuka wera so Imana ibaho umugisha yes. Kandi ishishikariza n'abasponsor ni byiza yuko mudusponsoring kugira ngo dushobore gukora ibintu byiza yes biba byiza gutanga credit ku kintu ubona ko cyagushimishije ariko reka twinjire no mu ndirimbo izindi mbaraga atanke nka trésor y'igihugu isubiye hose iriho so Niyo Bosco mufata nk'umwana n'izindi mbaraga n'izindi mbaraga muri music industry imyandikire ye imicurangire ye imikorere ye gukunda umuziki n'urundi rwego so nasabye ikintu kandi nongera kugisaba wenda no kunyarwanda narasabye ndavuga ngo indirimbo izindi mbaraga nifuza ko byanezeza cyane dukoze indirimbo izindi mbaraga abantu bakayireba ariko nifuza kubasaba support ko mwa supportinga Niyo Bosco mukamuha support akwibaze mu muziki Niyo Bosco akuyemo akamodoka Patrick promoter sibyo ari byiza so muri indirimbo rero ngena navuze half amafaranga azavamo yaba ya YouTube yaba iki kabisa muya transfer muri konti ya Niyo muya transfer kuri we avane makamodoka why not that's the best gift namuha n'abakunzi banje n'abakunzi bani yo kugira ngo niyo nyine wa munyempana avuga ati mu muziki harimo ibintu byiza nabashe no gukura makamodoka so ndasenga Imana ngo iduhe umugisha izaduhe umugisha w'abantu bahinduka iduhe n'umugisha w'amafaranga niyo abone imodoka sha bizanezeza kandi gukorana na niyo ntago birangiriye hano project ziracyari ndende ziracyari nziza nzakomeza kumusupportinga nange muzakomeze mukundi kandi musupportinge kandi si niyo gusa hari n'abandi bameze nka niyo kugira ubumuga ntago bivuze kudashoboye disability ntabwo ari inability donc ugomba kumenya ngo uko biri kose hari izindi mbaraga zibitse muri nge niba ushushanya niba ukora imivugo niba uririmba
igihugu cyaguhaye agaciro natwe nk'abahanzi rero turabaha agaciro ubwo navugaga muri rusange so gukorana na niyo rero n'izindi mbaraga n'izindi mbaraga ngira ngo iriya video nk'uko byivugiye ikizavamo weho kubgawe nka rene Gahongayire wakwifuje ko yagura n'umuntu ya kabisa nabivuganye n'abantu tunakorana hari umu ni musana umuvandimwe wanje itwa Furaha niwe supportinga financially cyane muri Canada ndambira numva nshaka ko amafaranga twabona akod blessing twabona kuri indirimbo twayiturira imana cyangwa se twabiba kwaniyo ati rwose 100% ndimo rero undi muntu wese ushobora gushyigikira kino gikorwa turasaba kugira ngo bizace kuri Niyo Bosco na management yari Irene muri ndahabe azatange nimero n'ibintu byose ku buryo bicaho akwise kubona nk'ukwezi gutaha Niyo Bosco ari mu kamodoka ke bamutwaye nawe ni dream yaravuga ati ah hari ubwo mperutse kumuhamagara tugiye muri interview nyine imodoka ziramutinza taxi ziramutinza bituma ataza noneho nyine kuri radio turavuga ngo Niyo Bosco yabuze urufunguzo rw'imodoka ye arabyumva arishima aravuga ati ah bitangiye kugenda biza still coming so rero n'izindi mbaraga ariko tugira na wa mutima wo gusupportinga talent nubwira umuntu ngo ndagukunda gusa mukunda ariko gira n'icyo umumarira so for me nicyo nasaba buri muntu wese tugasupportinga niyo akazakora interview yavuga ati eh nanjye naparitse akamodoka kanjye hariya cyane cyane yuko naganire n'abantu bitwa Tom Transfers bacuruza amamodoka barambwira ati natwe tuzatanga umusanzu wacu musaze mugurire hano natwe tuzatanga umusanzu wacu so please guys let's help niyo nabandi benshi tubafashe no mu bifatika bizabashimisha noneho reka tugaruke byabyo byose muri muzindi mbaraga hari nk'agacu uvuga ngo ari Gahongayire nakunze cyane ugace ni kugiye kuririmbira abantu bakurikira okay yarambwiye ngo n'ubuhungiro bwanjye n'igihome kinyingira Imana yanjye iteka ati nzagukiza ikigoyi cy'umugoyi namugigira imbura nta kizigeri gutwara wow that's it ni indirimbo nziza ni indirimbo inakomeye kuko ugiye kureba kuri YouTube channel hari iminsi ingahe yari yamarari imaze kurebwa n'ibihumbi 140 yes nawe ushobora kujya kuri YouTube channel ya Aline Gahongayire ukayireba Aline kubera icyo wayishyize kuri YouTube channel yawe ya mavrese kuri YouTube channel yanjye nuko ari indirimbo yanjye ni indirimbo yanjye fit Niyo Bosco buriya hazaza wenda Niyo Bosco fit Aline Gahongayire ariko collaboration twakoze ariko iyi ndirimbo nyine yari muri yari covered cyangwa se ibintu byose byari covered na More Entertainment so of course ibyo ni ibya management ntazi ntinjiramo ariko impande zombi yaba Irene yaba More Entertainment babyumvikanyeho ubwo nyine twebwe icyo twari dushinzwe ni ugukuramya Imana no guha abantu izindi mbaraga ibindi waba undenganyije jo ni indirimbo nziza nawe ushobora kujya kuri YouTube channel ya Aline Gahongayire nk'uko nari mbikubwiye ugakora subscribe nabo kantu kinji yeah thank you ari ugikurikira amarushanwa y'ubwiza ya ndayakurikira cyane cyane uko nanakoze muri Miss Rwanda as captain and as judge so ndabikurikirana bigeze he ese umukobwa wawe ushyigikiye arahari cyangwa nanu uhari bigeze ahantu heza cyane nshimira ababitegura abategura Miss Rwanda Inspiration Backup Dieudonné twarakoranye ndashimira kuko badacika intege kandi nukuri keep it up bakora neza imikorere yabo gukomeza kudushakira nyampinga ni igikorwa kitaba cyoroshye nabibayemo ndabizi financially imbaraga ntago biba byoroshye ariko baragerageza bakabikora kandi bakerekana ibintu biri perfect so kuri inshuro ibaze turi muri covid ariko tugiye kwibonera nyampinga wacu so nabyo ni amateka keep it up Rwanda Inspiration Backup tubari inyuma umukobwa mpesha amahirwe n'abakobwa bose binjiye muri bootcamp mbahesheje amahirwe deja kuba ugera muri bootcamp kuba deja nanone ubasha kuvuga ngo ndi mu irushanwa rya Miss Rwanda deja waba wanyampinga kuko wamenyekanye abari muri bootcamp rero namwe mbifurije amahirwe masa mbabwira ngo nyampinga nubwo ari umwe ariko mwese mwitwa abanyampinga
ushobora hari umuzaba bahagarariye ariko abakobwa mwese mwagezemo congratulations muharanire kuba icyo muzaba cyo project zanyu ntizizarangirire yuko mudatowe muzaje no hanze mugire impact kuko iryo zina ni ryo kamba murarifite gusa ubaserukire numwe ariko mwese mbashije amahirwe kandi nukuri mwese muri beza beauty brain and culture murabifite ugibasha kubakurikirana ese yabuze ndabakurikirana ariko kubwo ndu mubyeyi rero kubwa protection y'umubyeyi nta mubyeyi urobanura abana abakobwa b'u Rwanda bose ni beza n'abarimo bose ni beza ndabazi nzi kwa file zabo hari nabo twaganire mbagira inama so all the best yeah ndabashyigikiye bose nkuko nakomeje kubikubwira kuko nzi kwinjira muri session ya Miss Rwanda bootcamp byonyine it's a success congratulations girl congratulations ahuri hose mwese ndabashyigikiye n'ukuri kandi ndabasengera dusoza Aline Gahongayire no guhe butumwa ese niki wabwira abantu bari badukurikiranye muri aka kanya mbanje kubashimira inyarwanda Patrick promoter kuri kamera Anyima Joshua thank you so much na team yose nyarwanda mudahwema kudufasha n'abanyamakuru muri rusange ariko message yange no kuvuga ngo izindi mbaraga ebwira mugenzi wawe ngo izindi mbaraga ubwira ibikugoye uti hari izindi mbaraga namenye ko hari ubundi buzima hejuru y'ubwo tubayemo nkabwira abantu rero ko be positive urukundo rwacu rimwe na buri muntu wese twiringira imana twizera imana kandi kindi nukuri dukundana urukundo rw'ukuri nakubwira ngo uwiteka ntawo yagiye agufitiye umugambi mwiza kumwiringira no kumwizera bizaguhesha amahirwe ndashimira imana ndashimira na mama wambyaye